Ibihe byiza nshuti bakunzi ba TV 29, ibihe byiza ku nshuti ndetse n'abafana b'ikipe ya Police FC, ibihe byiza ku bafana b'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'abandi bakunzi b'ama ekipe atandukanye no mu cyiciro cya mbere mu mupira w'amaguru. Mukomeze kwihangana nshuti bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, muri mu bihe bigoranye byaba mu kibuga ndetse no hanze y'ikibuga. Ubuyobozi ntago bimeze neza mu kibuga, abakinnyi banyu bari kugenda babatwara ku buryo bugiye butandukanye, ariko twizere ko nk'ikipe abanyarwanda muri rusange baba bakeneye, twizere ko bizarangira neza cyane. Kuri uno munsi rero Nishimwe Olivier Ba, nkuko mubizi tukaba tugiye kugaruka none ku kibazo navuga ko ari ibibazo bibiri. Ni ikibazo cy'igenda ry'abakinnyi, n'umukinnyi umwe ku munsi, ubundi niyo systeme twabona cyangwa se twabyitamo. Umukinnyi umwe ku munsi mu ikipe ya Rayon Sport arimo aragenda atakaza igihe yari ayifite. Mu bingibi byatangiriye kuri ba Irambona Gisa, hakurikiraho Eric Radu, hajyaho Kimenyi Yves. Kuri uno munsi rero akaba hatayiwe kapiteni w'ino ekipe Rutanga Eric, nawe waje kubasinya muri ekipe ya Polisi kuri uno munsi kuri miliyoni 7 z'amanyarwanda mu gihe cy'imyaka igera kuri 2. Ikindi rero tuzagarukaho ni ibijyanye na bamwe mu bayobozi, yaba wahoze ayobora ikipe ya Rayon Sport ubwo ni Gacinya ndetse na Sadat, baje kuba batumizwa n'urwego rushinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda cyangwa se RIB, ikaba yabatumijeho kuri uno munsi kugira ngo bagire byinshi basobanura. Duhere rero kuri kino cy'umukinnyi umwe ku munsi muri ekipe ya Rayon Sport. Nkuko twari tubivuze rero, abakinnyi bagera kuri 3 ekipe yari imaze gutakaza. Ubwo ni Gisa, Irambona, agakurikiraho Muvandimwe Radu ndetse na Kimenyi Yves waje kuba yerekeza muri ekipe ya Kiyovu Sport, akaza kuno munsi kuba haratahiwe Muvandimwe Rutanga Eric, akaba na kapiteni w'ino ekipe. Rutanga Eric rero nkuko mubizi akaba yaramaze imyaka 3, mu myaka 4 ubundi yaremerewe kumara muri ekipe ya Rayon Sport. Ari imyaka 2 yasinye kuva mu mwaka 2017, yaje kuba irangira mu mwaka 2019, aho mu kwezi kwa Nyakanga tariki 5 Nyakanga 2019 yaje kuba asinya muri ekipe ya Rayon Sport amasezerano y'indi myaka 2. Ubona yuko agiye harasigaye umwaka umwe yarafitanye n'ikipe ya Rayon Sport, ariko ibingibi bikaba nta kintu byari bigisobanuye, kubera nyine ko ibyo ikipe ya Rayon Sport yamusabaga cyangwa se yagombaga kumuha itigeze ibyubahiriza. Ibingibi rero bikaba ari n'ikibazo giteye inkeke kimwe ikipe ya Rayon Sport cyangwa se n'amakipe muri rusange yagiye ahagarika abakinnyi bayo, yagiye bahagarikira amasezerano, kuko nkuko mubizi mu mategeko ya FIFA, umukinnyi cyangwa se undi muntu wese ukora muri ekipe maze amezi 2 adahembwa aba afite ubushobozi cyangwa se uburenganzira bwo kuba yakijya muri ekipe. Rero nka ekipe ya Rayon Sport yahagaritse amasezerano idahemba abakinnyi bayo, nta n'ama ekipe agiye atandukanye. Kumva ko umukinnyi avuye muri ekipe yawe niyo yaba yaragifite amasezerano ni ibintu bidatangaje cyane, cyangwa se navuga ko ari ibintu bishoboka cyane. Ekipe ya Polisi nayo ikomeje kwiyubaka, nayo twakibazaho ikindi kibazo. So akibazo uti niyo ekipe ya Polisi yari ifite Ndayishimiye Celestin, akaba na Muvandimwe, bose bakinaga kuri 3, akaba yagiye Rutanga. Navuga ko wenda ashaka kuba hari abakinnyi bashaka kuba bava muri ino ekipe. Ese ikipe ya Rayon Sport yo ku rundi ruhande irakora iki niba umukinnyi umwe ku munsi asohoka? Bikomeje gutyo waba hasigaye iminsi 20 kugira ngo ikipe ya Rayon Sport bisigaje eba nta mukinnyi isigaje. Ese harakorwa iki kugira ngo ino ekipe nayo yiyubake? Araboneka baye bakinnyi, ese irifashisha abakinnyi b'abanyamahanga, se yagura benshi kandi mu kibuga hagomba kubanzamo 3? Nabaye abakinnyi bona bakwiriye, nk'umukinnyi bakwiriye kuba bashyira mu izamu. Namwe mujye muduha comment mutubwire uti nko mu izamu tabana bagura runaka kuri 3 bagura uyu n'uyu, basimbuza Radu bigenza uko nguko. Gisa nawe urwo numero 3 yabo ubundi yose yo iragiye. Muri rusange niko ubona mu ikipe ya Rayon Sport bimeze. Avuga ari ibintu ubona ko biteye inkeke. Ikipe ya Kiyovu Sport nayo ibona ko igenda yiyubaka, dutegereje kuzarira shampiyona itangira, impinduka izaba ifite muri rusange. Ni byinshi ubona ko biri mu makipe yacu. Maze gukora subscribe cyangwa se kurayikinga no gusharinga inkuru zacu, nawe ushaka waduha comment ukatubwira uti ngiye ndabona byagenda gukina gukina ikipe yacu, ndabona yagura abangaba. Ni ku ruhande rw'ikipe ya Rayon by'umwihariko, sinabafana b'ikipe ya Rayon Sport, ahubwo namwe muri rusange n'abandi bakunze umupira w'amaguru. Ku ikipe ya Rayon Sport imeze nabi, nandi ma ekipe mu rusange ubona ko bidahagaze neza cyane. Mwebwe murabona ikipe ya Rayon Sport nitangira kugura nabaye bakinnyi mubona bari ku isoko? Ku bitekerezo yanyu tuzagenda tubibona muri rusange kuri TV 29. Tugusaba ko wanakora subscribe kugira ngo ujye ugenda umenya byinshi bigiye bitandukanye. Tukiri muri Rayon Sport rero, kuri uno munsi nibwo ubuyobozi cyangwa se ikigo gishinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda ngo ni RIB cyari kuba gitumizaho umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'uwigize kuyobora ikipe ya Rayon Sport Gacinya Chance Denis,
bagomba ko hari byinshi bagenda basobanura muri RIB. Ibi ngibi bikaba yabaye nyuma yaho Sadat yaje kuba yandikira nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame amusaba ko cyasa nagaragaza ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport, ibibazo harimo n'ibibazo bya ruswa, ibibazo byo kunyereza imitungo. Ibi ngibi rero RIB ikaba yaratangiye gukora iperereza ku munsi w'ejo, bikaba byarangiye itumijeho Gacinya ndetse na Sadat kugira ngo bagire byinshi baba basobanura. Ubwo byose tugenda tubimenya ku munsi w'ejo, ndetse no ku munsi w'ejo tukagenda tubabwira n'indi nkuru ya Kimenyi Yves bivugwa muri ekipe ya Kiyovu Sport ko ashobora kuba nawe mu gihe gito cyane ashobora kuba aza kuba amaze kuyisinyira. Hari n'abandi bakinnyi benshi ekipe ya Rayon Sport igihe itangiye kuba yashakisha, harimo nka Mutijima Janvier, harimo n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye benshi tuzagenda tubabwira ku munsi w'ejo niyagira impinduka zigenda ziba. Wowe kora subscribe kugira ngo niyagira inkuru ihagera nawe uhite uyigiraho uruhare kugira ngo bigende neza cyane. Reka tubashimire, dukomeza kubifuriza ibihe byiza, Imana ikomeze barambureho ibiganza kandi muhahe murongo.